Amen. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Our God be honored. Rero turiho turiga ku ijambo rivuga ngo Mwuka Wera ninde, Mwuka Wera akora ate. We are studying a word saying, who is the Holy Spirit? How does the Holy Spirit work? Niba tugomba kwinjira mu kuruhuka kw'Imana, If we have to enter the rest of God, tugomba kumenya uwo tugendana nawe, we have to know who we are walking with, abasha kutwinjiza muri kwa kuruhuka kw'Imana. who can usher us into the rest of God. Hallelujah. Amen. Kristo Yesu yagendanye n'intumwa, Christ Jesus walked with the disciples arazigisha, and he taught them and arazisobanurira, he explained to them azibwira byose, and he told them everything. ariko arangije avuga ngo ndacyafite n'ibindi. And he finished saying, I still have much more. Ariko byari bibaye ngombwa ko Yesu asubira mu ijuru. But it was necessary for Jesus to return to Byari heaven. bibaye ngombwa ko yuzuza icyamuzanye. It was necessary for him to fulfill his Icyari mission. cyaramuzanye ko ari kugira ngo ducungurwe. What brought Jesus was for us to be redeemed. Ariko Imana Data But God the Father ibona yuko bidakwiriye ko twebwe abizeye cyangwa abazizera, Our God the Father saw that us who believed, or those who believed, nubwo Kristo Yesu azasubirayo, even if Jesus returns, ntabwo bazasigara bonyine. we shall not remain alone. Imana izongera iboherereze nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye. God will send again just like the word of God Yesu told us. yaravuze ngo nzaboherereza umufasha. Jesus said, I'll send you a helper. Ngo uwo mufasha ni umwuka w'Imana. And that helper is the Spirit of God. Uwo mufasha ni azavuga ibyanjye. And the Holy Spirit will speak what is mine. Turangije ku murongo wa 14. We finished on verse Muri 14. 16:14 16:14, havuga ngo hagiye kubaho igihe gito saying there's going to be a little time ngende, and I'll go. ngo mu kindi gihe gito And in another short while, ngaruke. I'll return. Haleluya. Hallelujah. Yesu yaragiye se arazamuka, arongera aragaruka. Did Jesus go up and also come back down? Yesu yaba yaragarutse yemwe? Could he have returned? Yesu yatubwiye ngo ndagiyeho gato kandi mu kandi gato nzagaruka. He said, I've gone down up for a short while and in another while I'll come back. Muri Matayo 28 In Matthew 28, ku murongo wa 20 in verse 20, haratubwira ngo it tells us, nanjye nzabana namwe and I'll be with you kugera ku mpera y'isi. up to the end of the Uwo world. ni Yesu yavugaga That's Jesus saying, ngo ndagiye akanya gato, I'm going for a short ngo while, ariko nzagaruka, but I'm returning, ngo kandi mugende muvuge ubutumwa, and go and preach. ngo nzabana namwe, I'll be with you ngo kugera ku mpera z'isi. up to the end of the world. Ariko Yesu ko tumuzi, But the way we know Jesus, tumuzi atuye i Yerusalemu. we know him living in Jerusalem. Nta n'ikindi gihugu yigeze There is yinjiramo. no other country where he None entered. Yesu ko avuze ngo azabana natwe, But Jesus has said he will be with us. kandi yaragiye, Yet he left. ariko yavuze ngo nzagaruka. But he said I'll return. Haleluya. Hallelujah. Yesu kugaruka When Jesus returned, yagarutse mu ishusho y'Umwuka he Wera. came back in the image of the Holy Spirit. Haleluya. Mu yandi Hallelujah. magambo Mwuka Wera ninde? In other words, who is the Mwuka Holy Wera ni Yesu Spirit? Holy Spirit is Jesus. wagarutse kubana Who natwe came back to live mu with buryo us bw'umwuka. in the Holy Spirit. Ijambo ry'Imana mu The itangiriro, word of God in Genesis haleluya, igice cya mbere chapter 1. baravuga ngo umwuka, ngo isi yari itagira ishusho, The word had no image, ngo ariko Umwuka Wera yazengurukaga hejuru. but the Holy Spirit was hovering above. Ese Umwuka Wera yabayeho ku bwa Kristo Yesu gusa? Was the Holy Spirit there only at the time of Oya. Jesus? No. Mwuka Wera yabayeho igihe cyose. Holy Spirit was always there all the time. N'imbere y'iremwa Mwuka Wera yari ariho. Even before creation, Holy Spirit Mwuka was Wera there. ninde? Who is the Holy Spirit? Mwuka Wera ni Imana. Holy Spirit is God. Haleluya. Hallelujah. Ngo umwuka w'umwami. The Spirit of the King. Haleluya. Amen. Umwuka Wera ni Imana. The Holy Spirit is God. Umwuka Wera ni Yesu. The Holy Spirit is Jesus. Imana yacu ihabwe May our icyubahiro. God be honored. Abariho barabyumva neza Who mugire is muti. understanding well? Imana yacu ihabwe Our icyubahiro. God be Rero honored. Yesu yaragiye, Jesus left arongera aragaruka. and he came back. Agaruka mu ishusho He came back in the image y'Umwuka Wera. of the Holy Spirit. Akiri mu mubiri, When he was still in the body, yagarukiraga muri Yerusalemu. he only had a limitation up to Agarutse mu buryo Jerusalem. bw'umwuka, When he came back in the spirit, agerera hose he icyarimwe. got there at the same Uyu time. munsi Umwuka w'Imana Today the Holy ari Spirit of hano, God is here. ari kumwe natwe. He's with us. Kristo Yesu Jesus mu Christ mwuka
is the Spirit w'Imana of God ari hano is here. ari kumwe natwe. He's with us. Haleluya. Hallelujah. Aka kanya tuvuga Right now ari as we muri speak, Amerika, he's in ari mu America, Burayi, he's in ari muri Europe, Aziya, he's in Asia, ari ahantu hose he's everywhere. mu buryo bw'umwuka. In the Ni Spirit. ukuvuga ngo ni Yesu It means it's utagira umupaka. who has no borders. Haleluya. Hallelujah. Mwuka Wera ni Yesu utagira umupaka. Holy Spirit is Jesus who has no border. Imana yacu ihabwa Our icyubahiro. God be Uwo honored. mwuka The Holy Yesu Spirit. yaravuze ngo nimundeke ngende, Jesus said, let me ngo go. biraba byiza ko ngenda, It's good for me to kuko go. nintagenda If I don't go, umwuka Wera the ntazaza, Holy Spirit will uwo not come. mufasha The ntazaza. helper will not come. Haleluya. Amen. Uwo mufasha ntazaza. The helper will not come. Imana yacu yahabwa May icyubahiro, our God be kuko igihe honored. Yesu yari ari mu isi When Jesus was in the world, yakoreshwaga he was being used. yakoreshwaga yadipendingaga ku mwuka Wera. He was depending on the Holy Spirit. Imana yacu yahabwa May icyubahiro. our God be honored. Ijambo ry'Imana riratubwira The word of God tells ngo us umwuka w'Imana Yesu amaze kubatizwa, when Jesus was ngo baptized, umwuka w'Imana aramuterura, the Holy Spirit lifted him ngo amujyana mu butayu and took him to the wilderness aho agiye kugeragerezwa. where he was going to be tried. Rikongera rikatubwira It tells us again ngo marayika abwira Mariya when the angel told Mary, ngo yaramubwiye ngo he told him, ngo umwuka the azagutwikira. Holy Spirit will overshadow you. Bivuga ngo Which means kubaho kwa Kristo Yesu to live of Jesus Christ, yabayeho kubw'umwuka he Wera. was sustained by the Holy Ye Spirit. mwuka Wera The Holy Spirit ni se wa Yesu Kristo, is the Father of Jesus kandi Christ. Yesu Kristo And Jesus Christ, tumuzi we know him nk'umwana w'Imana. as a child of God. Haleluya. Amen. Umwuka Wera ni The Imana. Holy Spirit is God. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Our God be honored. Aho ngera mukumva mutabyemera, utabyemera ahita azamura ukuboko. If you don't agree, Hanyuma raise your hand dusubiremo. up, and then we repeat. Haleluya. Hallelujah. Kuko ndifuza ko ibi bintu tubyumva. I desire that we understand this Ndifuza ko thing. dusobanukirwa umwuka Wera, I desire that we understand the kugira ngo Holy Spirit tuve mu rujijo. so that we come out of ignorance. Kuko abantu baravuga ngo hari akayaga, People say that there was a wind, ngo ubwo rero ngo muri ako kayaga ngo umwuka Wera ngo nicyo cyari ikimenyetso ko umwuka Wera ahari. that was a sign that the Mwene Holy Spirit data, was umwuka there. Wera si umuyaga, Holy Spirit is not wind. umwuka Wera si amazi. Holy Spirit is not water. Haleluya. Hallelujah. Umwuka Wera si inuma, Holy Spirit is not a dove. umwuka Wera ni Holy umuntu. Spirit is a person. Haleluya. Hallelujah. Nushaka kugira ubusabane When you want to have a fellowship n'umwuka Wera, with the Holy Spirit, ntuzagire ubusabane n'umuyaga, don't have a fellowship with the wind. ntuzagire ubusabane n'amazi, Don't have a fellowship with gira water. ubusabane n'umuntu, Have a fellowship with the kuko umwuka person. Wera ni umuntu. Because Holy Spirit is a Umwuka person. Wera tumubona mu butatu. We see him in the Trinity. Haleluya. Hallelujah. Umwuka Wera tumubona mu We butatu. see Holy Spirit in the Abantu Trinity. benshi bakora ikosa Very many people ryo make kumva ngo errors kubera ko ari uwa gatatu mu butatu because it's the third in the Trinity ngo niwe munyantege nke, that is weak. ariko nyamara ntabwo ari byo. But that's not the truth. Haleluya. Hallelujah. Hari n'abibaza ibibazo Some people ngo ask ese iyo umuntu questions asenga when someone is ngo praying. yasenga nde? How would you pray to? Imana yacu idutabare. May God rescue Reka us. tuvuge ku butatu. Now let's talk about the Trinity. Ubutatu ni Imana The Trinity is God, Data, Father, Imana Umwana, God the Son, Imana Umwuka Wera. God the Holy Spirit of Mwumve God. neza ko hose twashyizeho Imana. Listen that we put God on each Ni and ukuvuga every ngo one. ni abantu batatu, Meaning there are three people, 3 persons. three persons, Haleluya. hallelujah, Mu Mana imwe. in one God. Ni batatu muri kimwe. 3 in 1. Ni Imana imwe. One God. Imana iyo ishaka gukora, When God wants to work, Imana Data God the Father, ni Imana yo hejuru, He's God and God above. yicaye ku ntebe yayo y'icyubahiro, Seated on the throne of honor. ntabwo igendagenda. It doesn't move around. Ariko kubera ko hari ijambo Because there is a word ritubwira ngo which tells us mwaremwe mu ishusho y'Imana. you are created in the image of
of God. iyo wireba When you look at yourself, ubona usa n'Imana. who you look like God. Siko bimeze? Isn't it true? Buriya ngo impamvu abagabo badakunda gukizwa The reason men don't like to be saved, ngo nuko bazi ko bameze nk'Imana. they think they're like God. Kuko mu mitwe yabo bazi ko Imana ari umugabo. In their mind, they know God is a man. Ngo niyo mpamvu abagabo badakunda gukizwa. This is why they don't like to be saved. Imana iturengere May cyane. God defend us. Haleluya. Hallelujah. Ariko ijambo rero tubwira ngo izaturema mu ishusho yayo. But the word of God tells us that He will create us in His Ntabwo image. twamenya niba ari umugore cyangwa ari We don't umugabo. know if God is a woman or a Kuko man. twese turemye mu ishusho y'Imana. Because all of us are in the image Rero of bagabo God. mushatse mwakizwa, Men, if you want to twese get saved, tugakomeza gushaka iyo and Mana. all of us seek for God. Haleluya. Rero Hallelujah. Imana data Our God the iyo Father, ishatse gukora when He wants to work, ishobora yaje mu ishusho y'umwana wayo, He came in the image of His Son. iza mu ishusho y'umuntu, He came in the image of a person, yambara umubiri. and He wore a body. Ndakeka neza yuko I believe mu ijuru in heaven, igihe Imana yabwira umwana wayo when God told His Son, ikamubwira ngo ugiye kujya mu He isi said, "You're going down to the ujye world, gucungura abantu, go and redeem people." ntekereza ko yamubwiye ngo mwana wanjye I think He said, "My son, Yesu Jesus, ngiye kukohereza mu isi I'm going to send you down to kuko the abantu earth bananiranye, because people are defeating me. nagerageje abantu bagenzi babo I've tried people, they are ntabwo fellow people. byakunze, It didn't work. none ubu ngiye kohereza wowe mwana Now I wanjye send you my son kugira ngo ubacungure." so that you redeem them. Yesu kubera ko yari azi ibanga Because Jesus had no secret ry'iby'ijuru uko bikoreka, of what heaven was. arangije areba Mwuka Wera He looked at the Holy Spirit. aramubwira ati Mwuka Wera, Holy Spirit, uremera ko tujyana? do you agree we go together? Kuko nitutajyana Because if we don't go niwe together, Mwuka w'Imana, you're the Spirit of ntabwo God. nabivamo. I can't manage. Mwuka Wera aramubwira ngo ndahari, And the Holy Spirit said, I'm nditeguye. present. I'm ready. Imana ibwira Mwuka Wera And God told ngo the Holy noneho wowe Now you uzajya kuri Mariya, You go and marry, uzamutwikira, overshadow hanyuma her. abyara uyu mwana. Then she'll give birth to this Haleluya. child. Ngo Hallelujah. mbere na mbere Before ngo jambo the word yari Imana, was God. yabanaga n'Imana, He lived with God. ngo hanyuma Then after, bigira umuntu they became a abana person. natwe. He lived with Yabaye umuntu gute? How did he become a Yabaye human? umuntu He became a biciye mu human Mwuka Wera. through the Holy Spirit. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Umwuka Wera ni Imana, The Holy Spirit is God. umwuka Wera ni Yesu, The Holy Spirit is Jesus. Yesu ni Imana. Jesus is God. Haleluya. Amen. Amashyi agarukira Imana yacu. Let's clap for our Lord. Haleluya. Hallelujah. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Our God be honored. Haleluya. Amen. Abakristu rero impamvu dufite amakimbirane The reason Christians wrestle, ngo nisenga nzasenga ndi. when I pray, who do I pray to? Wumva mwasenga ndi? Who do you think you should pray to? Haleluya. Wasenga ndi? Who would you pray to? Eh? Uzasenga Imana? Eh? Uzasenga? Who will you pray to? Papa gahize ejo bundi yarambajije ngo ariko ibintu birancanze jewe. Papa guys, he was telling me, for me, I'm confused. Birancanze. I'm so confused today. Imana muri Bibiliya bayerekana, ubwa mbere bakerekana ari Imana, ubundi bakayerekana ari Yesu, ariko ntiwibutse ko banayerekana ari Umwuka Wera. And he said they all usually show God as Jesus, as God. Ni Imana imwe It's one God mu butatu. in Trinity. Aba batatu bose All these three ni Imana. are God. Haleluya. Amen. Nta kompetisiyo iba mu ijuru. There is no competition in heaven. Nusenga ubwira Mwuka Wera ngo Mwuka Wera urera urera ni Imana. If you pray saying, Holy Nubwira Spirit, you're Yesu holy, ngo holy, Yesu holy, urera, that's Yesu God. urakiranuka ni Imana. Jesus, you're holy, Nubwira that's ngo God. Data wa twese Our Father, urera, you're holy, urashoboye, You're able, urakiranuka you're righteous. ni Imana. that's God. Haleluya. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro. May our God be honored. Haleluya. Hallelujah. Imana Data Our God the Father, yambaye umubiri, He wore the body. yigira umuntu, He became a iza mu person. izina rya Kristo He came Yesu, in the name of ari Jesus ryo Christ. Emmanuel. And that's Emmanuel. Imana iri kumwe God nawe. is with us. Amen. Imana iri kumwe nawe. God is with us. Haleluya. Amen. Imana yacu ihabwa May icyubahiro. our God be honored. Imana yacu ishimwe. May our God be praised. Yesu aza ari Imana. Jesus came as God. Haleluya. Hallelujah. Aza ari He Imana. came as God. Yambaye ishusho yacu. Wearing our Yambaye image. kamere yacu. Wearing our nature. Uretse ko watakoze icyaha, Except that He didn't sin. kugira ngo tubashe kubona kamere So y'Imana that we can see the nature of biciye God. muri Kristo It Yesu. was through Jesus
Jesus Christ. Imana yacu yahabwa This, icyubahiro. our God be honored. Yesu arangije umurimo we When Jesus finished his mission, asubira kwa he data. returned to his father. Agezeyo When he got there, Imana iti nyamara abantu banjye ntibazakomeza kuba bonyine, God said, my people will not continue to be alone. ngomba kubana nabo, I have to be with them. nzagendana nabo. I'll move with them. Imana yacu ishimwe. Our God be Mu praised. kugendana nabo In walking with yohereza umwuka He wera. sent the Holy Spirit of Umwuka God. wera The Holy Spirit azabana nawe, will be with you. azagendana nawe He will move with you. kugera igihe Up to the time, isi izarangirira, the word will end. Yesu akaza gutwara And itorero. Jesus come to take the charge. Hallelujah. Umunsi Yesu azaza gutwara The itorero, time Jesus will come to take the nibwo charge, Yesu umwuka wera azava mu isi. that's when the Holy Spirit will leave this Haleluya. world. Amen. Misiyo ye This world, wizarangirana nuko Yesu agarutse gutwara itorero. it will end when the church takes his mission. Yesu Will end naza gutwara itorero, when Jesus comes to take the ntazongera charge, gukandagira hano kuri he ubu will not butaka. step in this earth. Azagaragarira mu kirere, It will be in the realm. hanyuma tumusangeyo. Then we'll find him there. Yesu aratuzi neza, Jesus knows us well. ibyo twamukoze arabizi, What we did to him, he ubugome knows. bwacu arabuzi, Our ntabwo bad, yakongera gukinisha gukandagira he hano. cannot come here. He knows how we Azahagarara are. hariya mu kirere. He will stay in the space. Haleluya. Amen. Abateguwe bamusangeyo, Those prepared will find him there. mutongera So kumugambanira. that you don't betray him. Ubugome bwacu He arabuzi. knows our hatred. Imana idutabare. May God rescue us. Haleluya. Hallelujah. Ariko mwuka wera But Holy Spirit, niyo mpamvu yaje mu mwuka, this is why he came in the kubera Spirit. bwa bugome bwacu. Because our hatred. Haleluya. Hallelujah. Azabonwa n'abanyamwuka, Only the abo spiritual nibo bazajya bamureba, They are the ones who see abo him. nibo bazagendana nawe, They are the ones abo with nibo him. bazakorana nawe, They are the ones ariko with him. arahari, But he's around. arahari. He's around. Mwuka wera arahari. The Holy Spirit is Ngo around. sinzabasiga I will nk'imfubyi, not leave you as ngo orphans. sinzabasiga I will mwenyine. not leave you alone. Haleluya. Hallelujah. Imana yacu ihabwa Our icyubahiro. God be honored. Imana yacu ishyirwe Our hejuru. God be lifted Imana high. iradukunda. Our God loves Imana us. itwitaho mu Our buryo God bwose. cares for us in all Iyo ways. nibutse ukuntu Imana yakoze ibyo byose kubera twebwe, When I remember how God did all that because of ndavuga us, ngo Imana iradukunda. I say God loves us. Haleluya. Hallelujah. Hari ahantu Yesu There is somewhere Jesus yabwiye abantu told people, ngo ibyaha byose wabibabarirwa, you can be forgiven all sin, ariko icyaha cyo gutuka umwuka wera but the sin of abusing the Holy Spirit, ntabwo uzakibabarirwa. you will never be forgiven. Yewe wantuka For me, you can abuse kuko me n'ubundi nambaye umubiri nk'uwanyu, because I wore the flesh like you. ariko ntuzakinishe gutuka umwuka But wera. don't dare abuse the Holy Icyaha cyo Spirit. gutuka umwuka wera The sin of blasphemy the ntabwo Holy Spirit, wakibabarirwa. you can't be forgiven. Kubera iki? Why? Kubera ko umwuka wera ari Imana. Because Holy Spirit is God. Umwuka wera ni Imana. Holy Spirit is God. Umwuka wera ni Imana. Holy Spirit is Mu God. yandi magambo, In other words, wababarirwa ibindi byose, you can be forgiven ariko everything. ntuzababarirwa gutuka Imana. You cannot abuse God. Ntuzababarirwa gutuka You umwuka will wera. never be forgiven. Njya for numva abusing abantu the Holy bagenda Spirit. bavuga I hear people going saying, ngo mu ikarabiro habayo inzoka, in the church of Kigali-Rwanda there is a ngo snake. basenga inzoka, Imana They pray to a ibatabare snake. cyane. May God rescue Hari them. abantu bishyira mu irimbukiro for nothing, There are some people put themselves in judgment for nta nothing. mpamvu. No reason. Haleluya. Hallelujah. Yesu yaravuze ngo bindi byose muzabibabarirwa, Jesus said you'll be forgiven ariko everything. ntimuzababarirwa gutuka umwuka You will w'Imana. never be forgiven for Kuko blaspheming the umwuka Holy Spirit. w'Imana Because the Spirit of niwe God Mana. is God. Haleluya. Amen. Imana May iturengere. God defend Rero us. guhera uyu munsi Starting today, ndakwinginze, I plead with you. ibyo udasobanukiwe What you don't understand, ntukabyerekeze kuri Satani. don't bring it to the devil. Ibyo Imana ikora, What God does, iyo Imana yikorera, when God works, kuki mwihutira kubishyira kwa Satani? why do you rush to put it on the Kuki devil? mwihutira kubiha inzoka Why- n'ibiki n'ibiki Why do you ntamenye? rush to give it to the snake and what's not and Ntimugatuke what's not? umwuka wera. Don't abuse the Holy Spirit. Haleluya. Amen. Twavugaga umwuka wera. We're talking about the Holy Spirit. Mwamenya umwuka wera uwo ari we? Do you know who the Holy Spirit is? Ubu ni sawa umwuka wera yasobanutse? Are you okay? Do you have understanding of the Holy Imana Spirit? yacu ihabwa May icyubahiro. our God be honored. Haleluya. Hallelujah. Noneho tugiye kureba ngo umwuka wera akora ate. Let's now see how the Holy Spirit works.
twabonye uwo ari we, We see who he is. twabonye ko umwuka wera ari Imana, We see that Holy Spirit twabonye is ko God. umwuka wera ari Kristo Yesu yaje mu buryo bw'umwuka, We see that Holy Spirit is Jesus kuko Christ na who came in Yesu the ubwe Holy- ni Imana, because Jesus is also yaje God. ari Imana, He came as God. yambara umubiri He wore the body kugira ngo abashe kuducungura, so that he rescues azi us, imibabaro yacu, knowing our azi pain, ubuzima bubi bwacu, knowing our bad life. amaze kumenya ibitunaniza, When he knows what amaze weakens kumenya us, ibiturushya, knowing what amaze disturbs kumenya us, uburyo inzara iryana, knowing how amaze hunger kumenya hurts, uburyo abantu bagambanirana, knowing how people betray. ibyo byose amaze kubimenya, After he got to know abasha that, kumenya impamvu abantu bagiye bavamo binjira basohoka binjira now he basohoka, got to know why people came in and amenya come out. uburyo agomba kudutabara. Then he knew how to redeem Ubwo us. rero tumenye ko umwuka w'Imana ari Imana, Now we know that the Holy Spirit is umwuka God. wera abahe, Where does the Holy Spirit umwuka live? wera abaho hose Holy arahari, Spirit is everywhere. ni He's here. umwuka. He's a spirit. Ikindi ntarajya uko akora, The other way, the way he works, nashakaga kukwibutsa ko nawe ufite ubutatu wowe ubwawe, I remind you that you also have a Trinity. nawe nk'umuntu ugizwe n'ubutatu. You as a person, you have a Trinity. Haleluya. Mu Hallelujah. butatu bwawe In your Trinity, harimo umubiri, there is the flesh, harimo umwuka, there is the spirit, hakaba n'ubugingo. and there is a soul. Haleluya. Amen. Umwuka The spirit ni umwuka, is a spirit. niwe ukorana n'Imana, It's the one who works with niwe God. ukorana n'umwuka He's the one w'Imana. who works with the spirit of Umwuka God. niwe uvugana n'umwuka, The spirit speaks to the spirit. umwuka niwe uvugana n'umwuka The w'Imana. spirit speaks to the spirit of Hallelujah. God. Hallelujah. Umwuka The spirit atuye mu mubiri, lives in a body. aba mu mubiri. Lives in a body. Haleluya. Amen. Ubugingo The soul bubana n'umwuka. lives with the spirit. Haleluya. Amen. Ubugingo The soul bubana n'umwuka. lives with the spirit. Haleluya. Ubwo ni Hallelujah. ubutatu bwawe. That's your Trinity. Haleluya. Amen. Uyu mubiri This body ushoboza umwuka enables the kugira spirit ngo ubashe kugendera mu mubiri wawe. so that you can walk in this body. Narabigishije ndavuga ngo umwuka I told you that the spirit ntabwo wakora ku bwawo, cannot work on his own. ahubwo umwuka The spirit ugomba kubona umubiri has to get a body ugenderamo kugira ngo ubashe kuba kuri iyi si. so that he can live on this world. Niyo mpamvu n'umudayimoni, This is why a demon, kubera ko ari umwuka, because it's a spirit, agomba kugira umuntu akoreramo. has to have a body to work in. Haleluya. Amen. Reka dusome Now let's read kugira ngo bisobanuke so neza. that you get an understanding. Dusome Abikorinto ba mbere, Let's read 1 Corinthians. Abikorinto ba mbere 1 Corinthians 6:19. 6:19. 19 19. haravuga ngo mbese ntimuzi yuko ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Amen. Amen. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. Yesu yambaye umubiri Jesus wore a body kubera ko yari akeneye. because he needed. Ndebera uwo mwana usohotse. Kubera ko yari akeneye. Because he needed. Haleluya. Hallelujah. Yari akeneye kugenda mu bantu, He needed to move in people. agakorera mu bantu mu buryo bufatika And he works bugaragara. in people in a tangible manner. Haleluya. Amen. Hanyuma rero n'umwuka Even the spirit, nawe akeneye umubiri he needs a body agomba kubamo that he lives in kugira ngo awukoreremo. so that he works through Ariko that hari body. ikintu twamenya, But there's something we need to know. nuko umwuka Yesu Jesus, yakoreshwaga n'umwuka w'Imana, nibyo, he was used by the na Holy Spirit Yesu of ubwe God. yari Imana. And Jesus himself was God. Haleluya. Amen. Ariko yabashaga kubwiriza abantu, But he could preach to people agakora umurimo. and he does work. Nta muntu yahagurukaga avuga ngo niyumvisemo. There is no one who could stand and say, I'm feeling. Aho murabyumva? Ariko umuntu ushobora kwigisha, But today I can teach. nakwigisha When I teach, ukumva hari ibihindutse muri and wowe, you feel there's things changing in ukumva you, hari ibyo uriho and uriyumvamo. you feel something in you. Ibyo wiyumvamo ni ibiki? What are those things you're Ni feeling ukuvuga in ngo you? umwuka yavuganye n'umwuka, It means the spirit is speaking to the spirit. umwuka ari muri wowe The spirit in you yavuganye n'umwuka ari mu is ijambo, speaking with the spirit in the word. bituma hari ibyo wumva muri And wowe. there's something you hear in you. Haleluya. Rero Hallelujah. umwuka akeneye ahaba
where he niyo lives. mpamvu wowe This is why uri urusengero rw'umwuka you're a we. temple of our Holy Spirit. Amen. Amen. Umwuka akora ate noneho? How does the Holy Spirit work? Umwuka akora ate? How does the Holy Spirit work? Imana yacu ihabwa May icyubahiro. our God be Ubu honored. twamenye uwo tugiye kugendana Now nawe. we know who we have to move with. Tumenye n'aho aba. And we know where he lives. Haleluya. Amen. Noneho tugiye kureba ngo tuzamenya gute ko turi kumwe, tuzamenya gute uburyo akora. We are going to see how do we know how the Holy Spirit works. Imana yacu ihabwa May icyubahiro. our God be honored. Icyambere The first, ni ukubanza tukamenya we need to know uburyo umwuka abana natwe. the way the Holy Spirit lives with us. Icyambere The first, ni uko umwuka wera the Holy Spirit ari kumwe nawe. is with you. Haleluya. Amen. Umwuka wera ari kumwe The nawe. Holy Spirit is with you. Nababwiye ko umwuka wera hano hose arahari. I told you that the Holy Spirit is right here. Kubera ko ni umwuka Because he's a spirit. ari kumwe nawe. He's with you. Ari kumwe nawe. He's with you. Ntabwo ari kumwe nawe uyu munsi. Not today only. Yabanye nawe guhera utari wakizwa. He was with you even before you got saved. Haleluya. Amen. Abikorinto ba kabiri Let's go to 2 Corinthians. 13. 2 Corinthians 13. Abikorinto ba kabiri 13 ku murongo waho wa 14. Verse 14. Ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bibane namwe mwese. Amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit of God be with you all. Amen. Haleluya. Amen. Dusome muri Yohana 3. Let's read in John 3. Yohana 3. No. Dusome kuri Yohana 14. John 14 14. cyangwa 16. John 14. 16. John 16. Ku murongo wa 8 n'uwa 9 Verse 8 and 9. haravuga ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi bemeze iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. When he comes, he will prove the world to be in the wrong about sin and righteousness and judgment. Ubwo azaza When he comes, azemeza ab'isi iby'icyaha. he will prove the world about the wrong of sin. Bivuga ngo utari wakizwa, Before you are saved, ukiri mu byaha, when you're still in sin, umwuka w'Imana yari ahari. the Spirit of God was present. Yari ari kumwe nawe. He was with you. Yari ari kumwe nawe. He was with you. Haleluya. Amen. Ntiyari ari kumwe nawe ngo agufate ukuboko, He was with you, holding you by ariko the... yagendanaga He nawe. was walking with you. Aho wajyaga hose Wherever you were, yabaga ari kumwe he nawe. was with you. Yagendanaga He nawe was walking with kugira you. ngo So that akwereke ibyaha byawe. he shows you your sin. Igihe wajyaga gusambana, When you are going to fornicate, wajyaga wowe genda. Waragendaga when you went, ubwo wagiye hagararaho, ubwo wagiye gusambana, you're going to fornicate, umwuka wera yabaga ari and the ahirengeye. Holy Spirit was somewhere far from you, Ahafi aho, very near you, ari aho ngaho, very near, ari kumwe nawe, with you, akureba looking at you muri ibyo byaha byawe. in your sin. Ugakora ibyaha. You sin. Niyo mpamvu iyo umuntu avuye mu cyaha, This is where when you come out of nubwo sin, haba ari cya gihe wari umupagani, even when you are a sinner, warakomangwaga you are feeling conscious, ukumva utari ko nyamara ndahemutse. and you feel you know I've done something Haleluya. wrong. Amen. Icyo cyaguteraga kumva uko uhemutse, That's what made you feeling ni that you've done umwuka something w'Imana wrong. yabaga ari kumwe That's nawe. the Spirit of God who was with Haleluya. you. Hallelujah. Ukajya kwiba, And you go to steal, genda komeza ujye no kwiba. Aragendana nawe. he goes with you. Urateruye iyo bafure, You carry this, arakureba, he's looking at you. urayikorera ku mutwe, You carry it on your head, ukavuga ngo ariko Mana umfashe ntibamfate, and you say, God, help me not to be caught. ntibamfate, Let them not, nubwo nibye, even if I've stolen, ariko ntibamfate. let them not touch me. Umwuka w'Imana arakureba, The Holy Spirit is seeing arabona you, n'ukuntu uriho urazana Imana mu and bidakwiriye. he's seeing you bringing God in an appropriate Wamara manner. kuyijyana, After taking this, ukabura amahoro, you feel so unconsciously bwacya mu guilty. gitondo
And in the morning, ariko nibyo ikintu cyo mu rusengero I've stolen something in church. ukongera ukakikorera Then you carry it ukagarura ya bafe. and you bring it back. Ninde yagukozeho? Who has touched Ni you? Umwuka Wera. It's the Holy Spirit. Yagendanye nawe He walked with you guhera mbere hose all the time. tutari twakizwa. Before we are saved, Mwuka Wera yagendanaga natwe. Holy Spirit was Uwo walking ngo with us. naza When he niwe comes, uzatwemeza iby'icyaha. he will convict Uwo us nguwo of sin. yatwemeje icyaha The one who convicted guhera of sin kuva kera. from long time ago. Haleluya. Hallelujah. Yesu yari Imana, Jesus was God. yakoze ibiterane binini He cyane, did so many conventions, ariko nta bantu bari bwahaguruke but people had not stood mu up giterane cya Yesu to come in the convention ngo of bavuge ngo Jesus tuje kwakira Imana and say agakiza. come to be saved. Haleluya. Hallelujah. Ntabwo bigeze bahaguruka, They never stood up. barazaga bakumva, They just came and rimwe listened. na rimwe bagakurikira bagiye kwirira imigati, Sometimes they come to ariko eat, kubera ko but because Kristo Yesu Jesus Christ yababwira iby'inkuru nziza y'ubwami, told them the good news of ariko the ntabwo kingdom, yabemezaga ibyaha. but he never convicted them of Ariko sin. umunsi umwe But one mu day, byakozwe n'intumwa in Acts, tubonamo umugabo yitwa Petero, we see a man called Peter. yuzuye umwuka, He was filled by the Spirit. yarahagurutse aravuga, He stood up. umwuka w'Imana ari aho, The Holy Spirit was there. arabwiriza, And he preached. umwuka w'Imana yemeza abari aho And the Holy Spirit ngo ijambo convicted us. ribacumita mu mutima, The word pierced in their abagabo heart. ibihumbi bitatu 3,000 men barahaguruka stood up. bati tubigenze gute kugira ngo tumenye iyo Mana? What can we do to know this God? Barakizwa. And they got saved. Haleluya. Hallelujah. Abikoreshejwe n'iki? What was that? N'umwuka It w'Imana, was the Holy Spirit kuko ari of we God. yabemeje icyaha. Because it's the one who N'uyu convicts munsi sin. Even today, uracyagendana n'umwuka you're wera. still moving with the N'iyo Holy ugiye Spirit of God. gukora icyaha, Even when you're going to sin, arongera akakubwira, Holy Spirit tells ubu you. bwoho birakomeye Even now it's so kuko strong. hari ahandi ha kabiri muhurira. Because there's another second place where you meet. Vuga ngo haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Imana yacu ihabwe Our icyubahiro. God be honored. Ese muriho murahabwa umugisha? Are you blessed? Muriho murahabwa umugisha no Are kumenya you blessed umwuka of wera, knowing of the Holy no Spirit kumenya uwo of God? muzagendana, And to know who you're no going to kumenya walk uburyo with. muzagendana nawe. And to know how you walk with Ushobora him. kuba wicaye You hano may be seated right here. waje uvuga ngo ngiye hariya hantu ariko sinakizwa, And you said, I'm going to that place, but I can't be ariko saved. umwuka wera ari hano But the Holy Spirit is here. akaguhagurutsa nabi cyane, He lifts you up strongly. bavuga ngo bashaka kwakira Yesu, And he said, who wants to be saved? muri wowe ukavuga ngo ntaho njye, And you say, I'm not going mu anywhere. kandi kanya ukisanga uhagaze In hano. another minute, you find yourself here. Haleluya. Amen. Ukisanga wisanze hano And you find yourself here. n'amarira menshi cyane. With so many tears. Kubera iki? Why? Yakwemeje ibyaha, Because he has convicted your ngo sin. yateruye Yesu He lifted Jesus amujyana ku musozi. and he took him to the hills. Haleluya. Hallelujah. Kuva kuri Yorodani From Jordan, ukajya ku musozi wo and you kugeragerezwamo, go to the temptation mountain. harimo urugendo rw'isaha n'igice cyangwa amasaha There abiri. is a journey of 1.5. Ariko ngo umwuka yateruye Yesu, The Spirit of God lifted Jesus. nawe yaguterura aho Even wicaye he can lift you from there akakugeza aha, and he brings you here. yaguterura aho uri He kuri can Zoom lift you when you're on Zoom, cyangwa uri kuri YouTube, even on YouTube. ukaza kwisanga upfukamye And you hasi find yourself kneeling, wihana ibyaha byawe. repenting your sins. Haleluya. Amen. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Our God be Niwe honored. utumenyesha icyaha, He's the one who convicts us of sin. niwe utumenyesha icyaha. He's the one who makes known of sin. Icya kabiri, The second, umwuka wera the Holy Spirit of ari God muri wowe. is in you. Amen. Amen. Vuga ngo umwuka wera ari muri njye. Say, Holy Spirit is in me. Umwuka wera ari muri njye. Holy Spirit is in me. Umwuka wera, twasomye ijambo ry'Imana mu Bikorinto ba mbere 6:19 We read the word of God in 1 Corinthians 6:19. ngo ntimuzi ko muri insengero Don't you know that your temples z'umwuka wera? of the Holy Spirit of God? Vuga ngo ndi urusengero rw'umwuka Say, wera. I'm a temple of the Holy Spirit of Umwuka God. wera ari muri njye. The Holy Spirit is in me. Ese umwuka wera aza muri wowe ryari? How does the Holy Spirit Buri come in hari you? ibintu abarokore dukinisha Sometimes there are things wrong kandi with bitari some ibyo people gukinishwa. that are not things to Inzu play with. ituwemo n'abanyacyubahiro A house accommodated by honorable people. igira icyubahiro. It has honor. Nawe kubera ko ucumbikiye umunyacyubahiro, Even you, because you host a wari ukwiriye kuba honorable person, you umunyacyubahiro. have to be an honorable Haleluya. person. Hallelujah.
bwira Hallelujah. mugenzi wanjye uri Tell umunyacyubahiro your neighbor that you're an honorable kubera person. ko ucumbikiye umunyacyubahiro Because you are accommodating Muri an honorable wowe. person in you. muri wowe In you. hacumbitse Imana. There is God living in Imana you. iri muri wowe. God is in you. Ibyo biguhesha kuba umunyacyubahiro. That makes you an honorable person. Ni ryari wabacumbikiye Mwuka Wera? When you accommodate the Holy Ni Spirit. ryari? When? Haleluya. Hallelujah. Iyo tukubwira ngo usubiremo kwakira agakiza, When we tell you to repeat when you're getting saved, turavuga ngo subiramo. repeat these words. Mwami Yesu, Our Lord Jesus, ndakwakiriye, I receive you. ndakwizeye, I believe in you. ndakwemeye, I accept you. ngwino mu mutima Come in wanjye, my heart. ngwino mu mutima Come in wanjye. my heart. None se Yesu araza kuza? How will Jesus come? Haguruka Papa Sandro. Come here, Papa Sandro. Ni muremure, nizera ko Yesu nawe yari muremure, niko nibaza. He's Uretse very ko Abisirayeli batajya now. Papa is he come too? Ubu Papa Gahiza agiye kwakira agakiza. Papa Reba is hano. going to get Reba saved. hano Papa. Ugiye kwakira agakiza. Receive salvation now. Mwami Yesu, Our Lord Jesus, ndakwemeye, I accept you. ndakwizeye. I believe in you. Umbabarire ibyaha Forgive me my sins n'ibicumuro, and my iniquities. maze uze Then come mu buzima bwanjye. in my life. I Ndakwakiriye receive you mu mutima wanjye, in my heart. mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Arahamagaye Yesu, He's calling Jesus. aramwakiriye mu mutima He's we. received Jesus in his heart. Sibyo? Yes. Uyu ni Yesu. This is Jesus. Uyu mugabo This man, arahita yinjiramo. will he enter? Ese ahubwo yinjiyemo yakwirwamo? Can he even fit in? Yinjiyemo yakwirwamo. Can he fit in? Ariko wa mwuka wa Yesu But the Spirit of Jesus, ako kanya right there, ahise yinjiramo. has entered. Haleluya. Hallelujah. Ahise yinjiramo. He's entered. Byari bikwiriye ko Yesu agenda. It was righteous for Jesus to Nibyo go. byakagombye kutugirira umumaro. It was deserving to help us. Yesu niyigendera asubireyo. Jesus returned to your Haze Father. Yesu mu buryo Then bw'umwuka. come Jesus in the Azabe muri twe Come and noneho. live in us. Atari ukugendana natwe, Not to walk with us, ahubwo abe muri twe. but living in us. Kuko umuntu iyo aba mu nzu yawe, Because when a person lives in your house, bitandukanye no kugendana nawe. it's different from walking Noneho with a umuntu person. naba mu mutima wawe, When someone lives in your heart, bitandukanye n'uko it's azakureberera. different from looking after Hallelujah. you. Hallelujah. Twabonye ko yagendanaga natwe tugiye mu byaha, We've seen that he was moving us with us when we were in sin. akabitwemeza tugiye And kubikora. he convicts us when we are Ariko ubu going to ngubu sin. Right now, ntari bunakwemerere, he wanted to aratangira abikubwire kuko yicaye muri he will wowe. stop you because he sits in you. Amen. Kuva ugitangira gutekereza, From the time you start thinking about it, aravugana n'umwuka wawe. he will talk with your spirit. Ubugingo nibwo bwatekereje, kuko nibwo bugira mind, nibwo bugira intekerezo. The soul is the one that has a mind. It's the one that Butangiye thinks. gutekereza, You start thinking. butangiye gutekereza ko bugiye guhemukira runaka. You think about it that you're going to betray Wa somebody. mwuka ari muri wowe, The spirit in you uvugana n'umwuka who wawe, talks with your spirit, aratangira abwira umwuka wawe, you start telling your spirit, amubwire wa mwuka ari muri wowe, tell the spirit in you, aravugana n'umwuka wawe, and will speak with you. amubwire ati nyamara iki kintu mugiye gukora si cyo. What you're going to do is not right. Haleluya. Amen. Umwuka The spirit abitangaze, will announce. abibwire He will tell ubugingo, the soul abwire amarangamutima yawe, and tell your emotions. utangire ugire ubwoba. You start getting scared. Ariko cya kibiri But the flesh kikubwire ngo reka, tell you, let go. ninde No. yakubona se? Who will see you? Biyibire. Do a still. Noneho cya kibiri The flesh mutuke, you abuse. yakumenyereye. They are familiarizing Ubwiza themselves. ukuri. Tell them the truth. Icyo ni ikibiri. That's the flesh. Iryo ni ryarari ryo mu kibiri. That's the last Ririho of the flesh. rirabwira ya marangamutima. It's telling you Tayari emotions. wagize ubwoba You're already bwo scared. kubwira nabi umukozi w'Imana, To tell bad bwo in the kubwira nabi servant of mwene God. so. To talk about Kubera bad in iki? your- Why? Kubera umwuka wawe Because your spirit- ayobowe n'umwuka wera, Directed by the ariho Holy arabwira amarangamutima It's telling yawe your emotions. ngo nyamara ibi ugiye gukora ni bibi. What you're going to do is bad. Amarangamutima, The emotions umubiri ukayavugisha, will speak to you. hakabaho intambara And now there is a hagati battle y'umwuka wawe between your spirit n'umubiri wawe, and your flesh. bikarangira It ends- umubiri the flesh utsikamiye umwuka n'ubugingo, overshadowing the soul and bikarangira the spirit. ukoze Then it ends up ibyo amarangamutima yawe mabi ariho aragutegeka.
bigutegeka When your body emotions are commanding kubiciye you he biciye muri wa mubiri wawe through your flesh. niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo intonganya zanyu ziva he This is why the word of God tells us, where are your quarrels ubugambanyi coming from? bwanyu buva he Where is your betrayal coming from? ntibuva mu irari ry'imibiri yanyu Isn't it coming from the lust of your biva flesh? mu irari ry'imibiri It yacu comes bene from the data. lust of the flesh, iyaba brethren. twari tubambye umubiri How I wish we'd crucify the flesh tukareka umwuka and ugakomera we let the spirit be umwuka strong ugategeka amarangamutima and yacu the spirit commands our twabana emotions. amahoro. We would live in peace. haleluya kuko aho Hallelujah. umwuka w'Imana avugira Where the spirit of God speaks, avugana n'umwuka wawe he speaks with my spirit. urambaza ngo kubera iki umwuka atankoresha You will ask yourself, why doesn't the spirit use me? kubera iki ntavuga mu ndimi Why can't I speak in kandi tongues? nanjye mfite umwuka wera Yet I have the spirit ni of God. ukubera ko irari ry'umubiri wawe It's because the lust of the flesh ryatsikamiye umwuka wawe is oppressing your bituma spirit, umwuka wera and it makes the spirit of atabasha God kuvugana na wa mwuka wa not able to speak with your spirit. haleluya Amen. haleluya Hallelujah. jewe nteranye igihe kinini nteranye imyaka myinshi ndi umukristo imyaka myinshi ariko uwo mwuka wera bavuga ntabwo ndawumva For me, I fellowship a lot. I come to church all the time, but I can never hear the spirit that they are talking va mu about. buriga va mu irari ry'umubiri Come out of the lust of the flesh. haleluya Amen. sohoka mu irari ry'umubiri Come out, tegeka irari ry'umubiri rikubise commanding the lust of uri the flesh to umwuka live. ntabwo uri umubiri You are mwene spirit, data you're not a flesh, uri brethren. umwuka You are spirit. ugomba kubana n'umwuka You have to live with the spirit, ukumvira umwuka and you obey the uwo spirit, mwuka uri muri wowe and rero the spirit in you. yesu yagiye Jesus is gone. ubu hasigaye wowe Now it's you hasigaye n'umwuka ari muri and wowe your spirit in you. haleluya Amen. urabyuka mu gitondo You're going to wake up in the morning. hanyuma umwuka wera Then the spirit of God akubwira ngo tujye gusenga will tell you, let's go and pray. twibutse ko uyu munsi ari ku cyumweru Because today is Sunday. hari amateraniro ya mbere n'amateraniro ya kabiri There is the morning service and the evening service. urajya mu yahe Which one will you go in? amarangamutima yawe Your emotions start avuge speaking. umubiri Your flesh. ubwira amarangamutima Tell your emotion. ariko ntuzi ko urushye Don't you know you're tired? ejo ntuzi ko wari uri mu bukwe Don't you think you were at the wedding yesterday? ubu urareba ugasanga ari ugupfa kubyuka gutyo gutyo You think you can just wake up like that? wakwegura akaguru When you just raise your feet ukumva gafite ibiri 150 and you feel they have 150 kg. wakwegura akaboko When you raise your hand, ukumva gafite ibiro 300 you feel it has 300 umubiri kg. ukakubwira And your body tells you, ntakubwira I told you. sinakubwiraga I told you. urajya he Where are you going? iryamire Sleep. ukaryama You sleep. umwuka ukihindukiza And then you turn. ukabura ibitotsi You have no uwo ni sleep. umwuka ariho That's the araguhindukiza spirit turning you. arakomanga He's knocking. wabyutse ukajya gusenga Wake up and go and pray. wabyutse ukajya guhimbaza imana Wake yawe. up and go and worship God. aravugana n'umwuka wawe He's talking to your spirit. umubiri watsikamiye The flesh is overshadowing. watsikamiye wa mwuka Is overshadowing ariko the ntuzi spirit. ko unarwaye You don't even know you're sick. ubu urareba ugasanga mu ntege nke zawe uri buterana ya mbere n'aya kabiri You think in your weakness you ubu can si stand in the uyobewe ko morning hari and the- ka free day Don't you think there's car free nta day? n'uwo uri buguhe lift No one will even give you a ride. urapfa You die. urazi ko uri umunyantege You know nke you're weak. hakagera ahantu Then you get to a wa point, mwuka ari muri wowe the spirit in you, nawe agakomeza akavugisha umwuka wawe they start speaking to your spirit. warangiza ukavuga ngo Then you say, izina rya in yesu the name of Jesus, ndagiye I'm going. hari ibyakurwaniyemo There are things that were fighting in you. ariko kugira ngo bitsindwe For them to be kugira defeated, ngo wa mwuka abashe kukuyobora so that the spirit can lead you. akuyobore mu bushake bw'imana Lead you in the will of God. akuyobore mu by'imana ikunda Lead you in the things God nuko loves. ubasha gutsinda umubiri You have to defeat the body. umwuka uri muri wowe And the spirit in you agomba gutsinda umubiri has to defeat niyo the body. mpamvu dukeneye ijambo This is ry'imana why we need the word of tukagira God. n'imbaraga zo kuvugira mu And ijambo we have the word to speak in ukabwira the word. umubiri And you tell the ngo body, mubiri we you body, mubiri we you body, ndekura let go. mva inyuma Leave me. ndakwiyamye I reka refuse. umwuka wanjye ugende Let my spirit go. izo ni imbaraga tugomba kugira That's the power z'umwuka that we have to have in the aho spirit. niho uzatangira kumva umwuka w'imana This akorera is muri where you wowe have to hear. niho You start hearing uzatangira the spirit kumva of umwuka God working. w'imana akuyobora This is when the spirit you niho start leading uzatangira you. kumva umwuka w'imana This is when you start hearing the spirit of God. ukabimenya And you know. noneho rero Then ba bandi bazi ko umwuka w'imana ari umuyaga the people who think that the spirit of God is wind, bazi ko umwuka wera ari and amazi they think it's water.
Imana yacu ishimwe. Our God be praised. Nababwiye ko Mwuka Wera ari umuntu. I told you the Holy Spirit is a person. Iyo usenga, When you're praying, hagira untiza intebe. Ntizi bring iyo a ngiyo. chair. Bring a Iyo chair. usenga, When you're praying, kuvuga ngo Mwami Yesu, our Lord Jesus, ndagushima, I thank you. ndaguhimbaza. I praise you. Muzi impamvu bikorohera? Do you know why it's easy? Ni kubera ko uzi ko Yesu yari umuntu. Because you know that Jesus was a person. Umuntu akunda kuvugana n'undi The muntu. person likes to speak with another person. Uramushushanya, You start playing the ugashushanya image, Yesu yicaye kuri iyi ntebe. and Jesus seated on a chair. Ukamubona neza aho yicaye. And you see him where he's seated. Hari n'abakubwira There are some people who ngo tell you nagize gutya, that I did ngo this, mbona Imana yicaye, ngo Yesu yicaye ku ntebe. And Ntawe I ujya saw apfa Jesus- kuvuga ngo Imana, they ngo say, nabonye Imana. I saw Jesus seated on a chair. No one dares to say God. Bavuga ngo babonye Yesu, They said they saw Jesus. ngo Yesu yaje, Jesus ngo came. Yesu yansuye, Jesus ngo Yesu visited me. yari yicaye mu itorero. Jesus was seated in the Kubera church. mu mutwe wawe Because in your mind, uzi umugabo w'umuzungu. you know a white Kandi man. tugaruke hahandi Let's come back there. hafi ya twese twatangiriye Yeah, all of us where we tubona started. igishushanyo When we saw an image cy'umugabo w'umuzungu of a white man w'imisatsi igera hano, of a lot of hair up to here, bakatubwira ngo niwe Yesu. and they tell us that's Jesus. Uriya mugabo That man, aherutse gukizwa, he became saved. yari yaranze gukizwa He refused to be saved kubera ko ariwe bajya bakinisha mu mafilime ya Yesu. because they make him play Arangije the ahita movies. avuga ngo Then he said, ntibazongere kumushushanya, don't use my image again. ntibazongere kuvuga ngo ishusho ye niwe Yesu. Don't say that I'm Jesus. Rero muzi neza ko uhamagara Yesu mu bintu byose. You like to call Jesus in everything. Yesu we ntabara, Jesus, rescue me. kandi nyine ukumva uvugishije Yesu wa undi yabanye na ba Petero. And you think you're calling on Jesus who lived with Peter. Yesu azakubwira ngo Jesus will tell you, yego nibyo, yes, that's true. ariko utelefoni inamba itariyo, You've called the wrong number. uhamagaye inamba itariyo. You're calling a wrong Kuko number. jewe Because me, ntabwo niteguye I'm not ready kugaruka iwanyu. to come back there. Nicaye iburyo bwa data, I'm seated on the right hand of my Father. ntabwo ndi buhava uyu munsi. I'm not ready to leave Na today. gahunda yo kuzahava ntabwo data yari yayimbwiye. Even the plan of leaving, I'm not my- Nagusigiye umufasha, I left you the helper. hamagara umufasha, Call the helper. uvuge ngo Mwuka Wera we, Say, Holy Spirit of God, ntabara. rescue me. Arahari, The Holy Spirit is present. warahita kugeraho He will come immediately. kuko arahari, Because the Holy Spirit kandi is, ahari kubw'iyo mpamvu and that's the reason he's there. ari muri wowe He's in you. kugira ngo akuyobore, So that he leads you. kugira ngo akwigishe. So that he teaches you. Urumva nta hishurirwa ry'ijambo uzarikura. I have no revelation of the word. Where Umuyaga will you- uravuga, Can the wind speak? umuyaga urahishura. Can the wind reveal? Jewe Imana ntijya imvugisha, umuyaga uzavugana nawe. God can't speak to me. That's the wind Uzi speaking. Mwuka Wera nk'umuyaga, You know the Holy Spirit as wind. uzi Mwuka Wera nk'amazi. You know the Holy Spirit as water. Amazi azavugana nawe, Can the water speak to you? inuma izavugana nawe. Can the dove speak to you? Menya Mwuka Wera nk'umuntu, Know the Holy Spirit as a uko person. intumwa zabanye na Kristo Just Yesu like the nk'umuntu. disciples lived with Jesus as a Nubwo person. Mwuka Wera ari umwuka, Whether the Holy Spirit is a spirit, ariko ni umuntu, that is a person. abanye He's natwe. living with us. Haleluya. Amen. Uwo ni umenya ko ari umuntu. When you know that he's a person. Numenya ko Mwuka Wera ari umuntu, When you know that Holy Spirit is a person. azavugana nawe, He will speak to you. azakwigisha, He will teach you. He azakuganiriza, will talk to you. azakubwira ngo ngwino mwana wanjye tugende, He will tell you, come my child. and we go." azakubwira ngo mwana wanjye niwicara uruhuke, Child, sit down and azakubwira rest. ngo mwana wanjye ndakuzi, He will say, I know you. azavuga n'ijwi, He will speak with a voice. uzaryumva. You will hear it. Haleluya. Amen. Hari abajya bavuga ngo ni gute ijwi riza rivuga cyane. Some people say, how does a voice Mwuka raise? arahari, The Holy Spirit is ni there. umuntu, He's a person. aravuga. He speaks. Ijambo ry'Imana The word of God riratubwira ngo ntimubabaze umwuka. tells us, don't hurt the Spirit. Don't grieve the Spirit. Ntimubabaze umwuka. Don't grieve the Spirit. Ntimubabaze umwuka. Don't grieve the Spirit. Mwuka Wera ni umuntu. The Holy Spirit is a person. Mwuka Wera afite amarangamutima, The Holy Spirit has emotions. ariko tumubabaza buri munsi. But we had the Holy Spirit each day. Ntazi niba twarakijijwe, He doesn't know if we are saved. tumucecekesha buri munsi, We make the Holy Spirit keep quiet each day. tumuhakanira buri We munsi. refuse each day. Ni umwami w'urukundo, He's a king of love.
ni umwami w'amahoro. He's a king of peace. Aha kujyana niho heza. Where he takes is a good place. Ariko mumurwanya buri munsi. But you're fighting the Holy Spirit each day. Ariko ijambo rinambwira. The word of God tells me. Twe kubabaza umwuka wera. Let's not grieve the Holy Spirit of God. Mumbabarire. Forgive me. Ubuzima bwanjye bwose buyobowe n'umwuka wera. My entire life is led by the Spirit of God. Ndiho kubw'umwuka wera. I'm living because of the Holy Spirit. Ndabinginze tureke kubabaza umwuka wera. I plead with you, let's not grieve the Holy Spirit of God. Afite amarangamutima bene. The Holy Spirit of God has emotions. Turamugambanira bugacya We bukira. always betray the Holy Spirit. Turamugambanira. We betray. Turamwangira akakubwira ngo ca ukabyanga. We refuse. He tells you pass it and you refuse. Ugasubira mu byaha. And you go back in muri sin. wowe. You go back in sin. Ibabaza umwuka w'Imana. It hurts the Spirit of God. Ibabaza umwuka w'Imana. Don't grieve the Spirit of God. Ibabaza umwuka w'Imana. Don't grieve the Spirit of God. Haguruka usenge. Stand up and pray. Ubwira mwuka wera ngo mbabarira. Tell Holy Spirit, forgive me. Akubabarire cya gihe cyose umunaniza. He gives you all that time, forgives you all the time you hurt him. Senga ubwira umwuka wera. Pray and tell the Holy Spirit of God. Umubwira uti mbabarira mwuka wera narakunanije. Forgive me, Holy Spirit, I've defeated you. Ni wowe uzi ukuntu ujya umunaniza. You know how you defeat the Spirit of Ni wowe God. uzi ukuntu umubabaza. You know how you hurt the Spirit of God. Bana b'Imana ni we dufite wenyine. People of God, we only have the Holy Spirit of Ni we God. dufite wenyine. He's the only one we have. Ni we dufite wenyine. He's the only one we have. Ni we wenyine dufite. He's the only one we have. Mwibabaza umwuka wera. Don't grieve the Spirit of God. Mwibabaza umwuka wera. Don't grieve the Spirit of God. Ndabinginze mwibabaza I umwuka plead with you, wera. don't grieve the Spirit of God. Ndabinginze mwibabaza umwuka I wera. plead with you, don't grieve the Holy Spirit of God. Ndabinginze mwibabaza umwuka wera. I plead with you, don't grieve the Spirit of God. Senga usaba Imana imbabazi. Arakubwira ngo byuka usenga ukanga. Akakwinginga ukanga. Arakubwira ngo ngwino ujye gusenga ukanga. Akakwinginga ukanga. Mwibabaza umwuka wera abantu b'Imana. Arakubwira ngo ngwino ukorera Imana warabyanze. Tells you to serve God and you refuse. Arakubwira ngo ngwino ukorera Imana He warabyanze. tells you come and serve God, you've refused. Mwibabaza umwuka wera. Don't grieve the Spirit of God. Ni wowe wenyine dufite. He's the only one we have. Nizo mbaraga dufite. It's the strength that we have. Nibwo butunzi dufite. It's the wealth that we have. Tutamufite ntako twabaho. Without the Spirit of God, we can't live. Tudafite umwuka wera ntako twabaho isi Without the yatumira. Holy Spirit of God, the world would swallow Reka us. twige kumvira umwuka wera. Let's learn to obey the Spirit of Reka God. twige kumvira umwuka Let's wera. learn to obey the Spirit of Umwuka God. wera tubabarire. Holy Spirit, forgive me. Tubabarire. Holy Spirit, forgive me. Tubabarire umwuka wera. Forgive us, Holy Spirit of God. Ni gute mushaka ko ibyo Imana bibageraho mutumvira umwuka w'Imana? How do you want the things of God to reach you when you don't obey the Spirit of God?
Mwuka wera turagushimiye ko tubabariye. Holy Spirit of God, we thank you for you forgiving us. Nukuri turagushimiye. We thank you so much. Kuri umwuka wihangana uri Imana yihangana. You are so patient with us. Uhabwe icyubahiro. We honor you. Mu izina rya In Yesu. the name of Jesus. Amen. Amen. Yesu agumugisha papa. Jesus bless you. Umwuka w'Imana ari muri wowe. The Spirit of God is in you. Twabonye ko aba muri twe tumaze gukizwa. We know that the Spirit lives in you when you Kubera get icyo aba saved. muri wowe. Why does He live in you? Twabonye ko aba muri twe He lives in us kugira ngo atwigishe. so that He teaches us. Twabibonye muri Yohana 16. We saw it in John 16. Kugira ngo atwigishe, So that He teaches us. kugira ngo atuyobore, So that He leads us. yongere adufashe gusenga. He helps us to pray. Urabibona mu Baroma 8 You see it in Romans 8. ku murongo wa 26. 8 verse 26. Abaroma 8 Romans 8 ku murongo wa 26. verse 26. Haravuga ngo uko niko umwuka adufasha mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Amen. In the same way the Spirit helps us in our weakness, we do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through wordless groans. Mwuka wera niwe utwigisha gusenga. The Holy Spirit is the one who teaches us to pray. Ntabwo atwigisha gusa, He doesn't teach us only. ni nawe utunihira iminiho. He's the one who groans for us. Amasengesho yacu ntabwo aba yuzuye Our prayers are not full, cyangwa batagaranye they are kuko scattered, tutazi mu by'ukuri icyo dukwiriye gusaba because we don't know what we ought to mu pray gihe for gikwiriye, in the appropriate ariko time. we niwe uzi ibinyura Imana. But the Holy Spirit knows what Niyo pleases mpamvu God. ahora niha iminiho This is why He groans, kugira ngo yuzuze amasengesho so that He yawe. fills our prayers. Mwene data, Brethren, umwuka wera niwe agufasha the Holy gusenga, Spirit is the one who helps you ni to nawe pray. ukwigisha gusenga. He's the one who teaches you to Umwuka pray. wera niwe ukwigisha ijambo, The Holy Spirit teaches niwe you the uzaguha word. ihishurirwa He's the one ry'ijambo. who gives you the revelation Umwuka of wera the niwe word. uzakuyobora He's the one who mu leads nzira ijya mu ijuru. in the road to Urababaza heaven. umwuka wera You are grieving the ngo Spirit. usigarane iki? What will you remain with? Urababaza umwuka wera You ngo have the usigarane Spirit iki? of God and you remain with Dufite what? inshingano We have a zo responsibility kumvira umwuka to obey wera. the Spirit of Icya God. gatatu aricyo tugiye The last one kurangirizaho, which we are going to finish umwuka on. wera ari kuri wowe. The Holy Spirit is on you. Umwuka wera ari kuri wowe. The Holy Spirit is on you. Haleluya. Umwuka wera ari kuri wowe. The Holy Spirit is upon you. Imana yacu ihabwe May our icyubahiro. God be honored. Tujye muri Yesaya 61. Let's go in Isaiah 61. Yesaya 61. Ku murongo wa mbere haravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu z'imbohe. The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness the prisoners. Imana yacu ihabwe icyubahiro. May our God be honored. Abantu benshi bazi umwuka wera kuri iki cya gatatu. People know the Holy Spirit on the third point. Umwuka wera bamuzi nk'imbaraga. They know the Holy Spirit as power. Ibyo nibyo benshi muri twebwe tuzi. That's what very many people know. Nibyo twibwiraga. That's what we are thinking. Twibwiraga umwuka wera nk'imbaraga z'Imana. We think the Holy Spirit is the power of God. Imbaraga z'Imana zibohora. The power of God that Imbaraga delivers. z'Imana zikiza. The power of God Imbaraga that z'Imana heals. zihesha abantu The amahoro. power of God that gives Ariko iki ni peace. kimwe But that's one muri mwuka in wera. Holy Spirit. Mwuka wera ushobora kuza kuri wowe. The Holy Spirit can come upon you. Haleluya.
yaza kuri wowe when he comes akagushoboza kubwiriza. and he enables you to preach. Iyo umuntu ahagaze ahabwiriza ubutumwa When a bwiza, person is preaching cyangwa here, nawe iyo uhagaze ubwiriza abantu even you are ubutumwa, preaching to people, ntabwo ari wowe uba wishoboza, it's not you ni enabling umwuka yourself. w'Imana yaje It's kuri the Holy wowe Spirit of God upon you agushoboza kubwiriza that abantu, enables you to preach to aguha people. ijambo ribwira abantu. Gives you a word to tell people. Haleluya. Amen. Iyo yaje kuri wowe, When the Holy Spirit za comes mbaraga z'umwuka zikaza muri and the wowe, power of the Spirit come upon zihesha you, wa mwuka uba muri wowe it makes the Spirit in you kuvugira muri wowe. to speak in you. Haleluya. Amen. Kuko imbaraga zo guhishurirwa zabonetse kuri wowe, Because the power of imbaraga revelation zo is on gushira you. amanga zabonetse kuri Because the wowe. power of boldness has Aho come. niho haboneka imbaraga zo gukoreshwa ibitangaza. This is where you get power Aho to niho do haboneka miracles. imbaraga z'umwuka wera This is where the zo power of the Holy gutangaza Spirit ko abantu comes. bagiye So kuruhuka. that people are going to Aho niho rest. haboneka imbaraga This is where you get zikorera power muri za mpano, to work in the gifts. ukaba wahanura. And you can Ntabwo uhanura prophesy. ku bwawe, You don't do it on uhanura your kuko own. umwuka w'Imana You do yaje it kuri because the wowe. Holy Spirit is upon you. Haleluya. Amen. Aho rero umwuka w'Imana akagaragara mu And mbaraga. then the Holy Uwo Spirit is mwuka revealed in w'Imana power. aza kuri wowe The Spirit of kugira God ngo abashe comes so kugukoresha. that He uses you. Iyo agiye kugukoresha, When He's using you, nibwo umwuka w'Imana This is- aba yaje kuri wowe. this means the Spirit of God has come on you. Haleluya. Amen. Aragukoresha He uses you kugira ngo uvuge ubutumwa so bwiza. that you preach good news. Aragukoresha He uses you kugira ngo wowe so that you ube wasengera abandi bantu. can pray for Iyo others. umuntu aguhamagaye When someone calls you akakubwira ngo nsengera, and he says, pray for me, ukamubwira ngo reka fata shyira telefone ku gutwi ngo usengere, and says, put the phone on the ear and I pray for yari you. afite ikibazo kigakurwaho, And he had a problem and yari it afite goes. indwara And ikakurwaho. they had a sickness and it's Ntabwo ari removed. ku bwawe, It's not because kuko of si you. wowe nk'umubiri, It's not you as a ahubwo flesh. umwuka w'Imana ari kuri wowe The Spirit of God on you niwe watransfeye is the one you transfer kuri wa muntu on that mu person buryo bw'umwuka, in the Spirit, mu buryo bw'isengesho, in the prayer, nawe akomeza kumunihira, and then they grow, ahabwa gukira, and they ahabwa get healing, kubohoka, and they ahabwa deliver, gukemurirwa cya kibazo, and their problem kuko is umwuka solved wera because the Spirit of yakoranye God nawe, has worked wa with you. muntu abona imbabazi z'Imana. And that person gets the mercy of God. Nguko uko umwuka mugendana That's how you ari. walk with the Spirit of God. Kutababaza umwuka wera biri mu Efeso igice cya 4 ku murongo waho wa 30. Not grieving the Holy Spirit is in Ephesians Igice cya 4 verse 4, ku murongo waho wa 30. verse 20. Bene data, Brethren, nta kindi dufite, there is nothing else we have. dufite umwuka wera. We have the Spirit of Muri uru God. rugendo In this journey, dufite umwuka we wera. have the Spirit of God. Ndakwingingira mu mwuka I plead within the Spirit. ngo wubahe umwuka wera. Honor the Spirit of God. Ndakwingingira mu mwuka I plead within the ngo umenye Spirit. ko umwuka w'Imana ari umuntu. Know that the Spirit of God is a Ndakwingingira mu person. mwuka I plead within ngo the umenye Spirit. ko umwuka wera agukunda. Know that the Spirit of God loves Ndakwingingira you. mu mwuka I plead within ngo the umenye Spirit. ko umwuka wera yaje ku bwawe, Know that the Spirit came for yaje you kugira ngo agushoboze muri uru rugendo rukomeye, so that He enables you in this agushoboze muri journey, uru rugendo so rugoye, that He enables you in this agushoboze journey, kumenya icyaha, to enable you to not agushoboze sin, gutsinda icyaha. to enable you to defeat Mwibabaze sin. umwuka wera, Don't grieve the Spirit. mwinanize umwuka Don't wera, defeat the azabana namwe, He will live with you. azabayobora, He will direct you. azabakoresha. He will use Imana you. ibahe umugisha. May God Muhaguruke bless you. dusenge Imana. Stand up and we pray.